Turabasuhuje cyane mu izina rya Yesu Kristo, twishimiye kubana namwe tugasangira ijambo ry'Imana dusanga muri Bibiliya yera mu gitabo cya Zaburi ibice 21 umurongo waho wa 3 kugeza ku wa 8. Turaza kuganira ku ijambo ryitwa ngo Imana izongera ikore n'ibindi. Reka tubanze dusenga Imana. Data wa twese mwiza, mu izina rya Yesu Kristo, turagushimiye cyane Mana, urukundo rwawe duhora twisangamo buri munsi. Icyubahiro n'ikibi cyawe nanone, kubw'uburinzi bwawe, kubwo imbabazi zawe zituma tudashiraho. Icyubahiro cyawe nicyongere kiganze nanone, kubw'akanya keza uduhaye kukuganira ijambo ryawe. Turagusabye ngo Mana yacu, mu izina rya Yesu, umwuka wera aze abane natwe kumwira ijambo, kubera ko umwuka wera niwe ujya umenya ibikwiriye umutima wa buri muntu wese. Umwuka wera rero nabane natwe, ijambo ryawe ridufashe, ijambo ryawe ritubere ihumure, ijambo ryawe ritubere byose, uganire n'imitima yacu, kandi twese dufashirizwe imbere yawe, dufashirizwe mw'iri jambo, mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Reka dusome ya Zaburi ya 21 umurongo waho wa 3 kugeza ku wa 8. Haranditswe ngo, wamuhaye icyo umutima we ushaka, ntiwamwimye icyo iminwa ye yasabye, kuko umusanganije imigisha y'ibyiza, wamwambitse ikamba ry'izahabu nziza, yagusabye ubugingo urabumuha, umuha kurama iteka. Igitinyiro cye ni cyinshi kubw'agakiza kawe, icyubahiro no gukomera ubimushyizeho, umugize icyitegererezo cy'ihirwe iteka ryose. Umwishimishije ibyishimo mu maso yawe, kuko umwami yiringira Uwiteka, kubw'imbabazi zisumba byose ntazanyeganyezwa. Amena, amena. Iri jambo ni ryiza cyane, iri jambo riranejeje, kandi nifuje ko namwe ryanezeza imitima yanyu. Iri jambo ryongeye kutwibutsa ibintu Imana yagiye idukorera, ibintu Imana yagiye idukorera mu buzima busanzwe, cyangwa se tukabibona no muri bagenzi bacu, tukabona Imana igenda ibagirira neza. Uko Imana itugirira neza, abantu bakabibona cyangwa natwe tukabibona mu bandi, bigenda bidukomeza. Uyu rero Imana yamugiriye neza, ngo yamuhaye icyo umutima we ushaka, ngo ntiyamwimye icyo iminwa ye yasabye. Nawe hari igihe wasenze ikintu usabye Imana irakiguha. Imana ikugira icyitegererezo cy'ihirwe, Imana iguha umugisha pe, abantu bose barabibona. Imana igushyiraho igitinyiro n'icyubahiro, ibyo bintu urabibona, n'abandi bantu barabibona. Imana iguha kuyiringira, kandi muri uko kuyiringira yaguhaye, ntabwo uzigera unyeganyezwa, nubwo uko byaba bimeze kose. Iyo Imana ariyo yakugiriye neza, ikabana nawe, ikaguha guhirwa biturutse kuri yo, uko biri kose ibihe byose wageramo ntuzigera unyeganyezwa. Turi abagabo bo guhamya iby'imirimo y'Imana yacu yakoze. Buri muntu wese afashe umwanya akavuga iby'urukundo rw'Imana, ni ukuri ntabwo twabona aho tubyandika. Hari umuririmbyi wavuze ngo naho inyanja zose zaba nka wino, ngo ijuru rikaba impapuro. Ibyo bintu ntabwo ntibishoboka, ntabwo wabyandika ngo birangize. Rero ahangaha uyu muntu Imana yamuhaye igitinyiro cyinshi, imuha umugisha nk'uko nawe yabiguhaye. Hari umunsi Imana yagutabaye urabibona, hari umunsi Imana yakurengeye urabibona, hari umunsi Imana yagukijije indwara, hari umunsi Imana yakwambukije mu ntambara nyinshi
wenda se mu kazi cyangwa mu miryango cyangwa mu nshuti, Imana irakwambutsa, Imana ikuburanira imanza utabashaga kwiburanira wenyine, ibyo bintu amaso yawe arabibona. Ariko ubu tuvugana ukaba wenda uri mu bihe bibi, uri mu minsi mibi. Ariko twavuze ngo turaganira ku ijambo rivuga ngo Imana izongera ikore n'ibindi. Haleluya! Imana yagutabaye cya gihe wabaye icyitegererezo cy'ihirwe abantu bose bari kubibona. Iyo Mana iracyahari kandi iracyakubikiye imbabazi. Wowe icyo usabwa ntucike intege gusa, wongere, kandi ikintu kizatuma udacika intege ni uko uzajya uhora wibuka imirimo y'Imana. Iyo umuntu ahora yibuka ibintu Imana yamukoreye ntabwo acika intege, naho yahura n'intambara zingana gute, naho yahura n'ibibazo bingana gute, ntabwo acika intege, ahubwo arakomeza urugendo akareba imbere, kuko uhorana umutima w'ihumure, ukavuga ngo Imana yankijije uburwayi bumeze kwa kundi, ibi ngibi ntabwo byayinanira. Imana yandengeye, nta muntu wari wo kundengera. Iyo Mana yanjye iracyahari n'ubundi. Hari umugabo witwa Yobu, mu gitabo cya Yobu ibice 25, ni igice cya 19 umurongo wa 25, haranditse ngo ariko njyewe ngo ubwanjye nzi yuko umucunguzi wanjye ariho. Yobu yari afite ibyiringiro bikomeye, kandi uko tubisoma Yobu yahuye n'akaga gakomeye. Yahuye n'akaga gakomeye kugeza ubwo abana barapfuye bamushiraho, n'umugore we wagombaga kumuba hafi aramusigara agenda. Ariko Yobu arangije aravuga ngo njyewe ndabizi neza ko umucunguzi wanjye ariho, nubwo abantu bose bamvaho, nawe nubwo abantu bose bakuvaho, ukabona ibintu birakurangiranye, ariko ujye wibuka ahahise hawe, uhibuke, wibuke ahantu hose Imana yagiye gutabarira. Biriya Imana yakoze n'ubundi Imana izongera ibikore, kandi mu nzira udatekereza, aho udatekereza, aho utibwira, aho niho Imana izaca yongere igutungure nk'uko yagutunguye. Uko yakurinze impanuka cyangwa ikagukura mu bushomeri bukomeye cyane ugatungurwa, uko niko Imana izongera ikagutungura. Uko Imana yakurengeye abantu abo twakwita ngo ni abanzi, Imana ikakurinda ko bavugiriza impundu kunesha, Imana ikabagukiza, ikakurengera. Iyo Mana yagutabaye cya gihe n'uyu munsi iracyahari. Kandi reka nkubwire ngo iminsi mibi ntihora ku muntu. Hari igihe cyo kurira, ariko hakaba n'igihe cyo guseka. Hari igihe cyo kubiba, hakaba n'igihe cyo gusarura. Ibyo bigukomeza umutima, kandi Imana yacu icyo nyikundira ntabwo ijya ihinduka, ahubwo nitwe ducika intege. Reka gucika intege, reka gusubira inyuma, reka gusuhuza umutima, reka kwiringira abantu, reka gupfana abantu. Abantu nyine ni abantu barahinduka, ahubwo wowe uburira amaso ku Uwiteka wakurengeye cya gihe, wakuburaniye urubanza rukomeye, ubona ko bikomeye byarangiye, akakuburanira, akakwambutsa, akakurinda gukorwa n'isoni. Umutumbire n'uyu munsi ntajya ahinduka, amaherezo azongera ahagarare imbere yawe, azongera kwiyereke, uzongera uzamurirwa ibendera ry'ubutsinzi ku buzima bwawe. Umwuka w'Imana abane natwe twese, kandi ukuboko kwiza kw'Imana nyir'ijuru kubane natwe twese, muhabwe umugisha w'Imana. Amen.